wabifashe gute jewe cya mbere ntago ntanga uburozi uburozi bwo abantu bajya kumva kutanga uburozi bwo kunywa cyangwa bwo kugira gute nubwo wango ahubwo ni imiti muri rusange nawe byakugezeho byangezeho barampamagaye umwe na bamwe mu bakinnyi hari abakinnyi b'umupira barampamagara hari abaririmbyi barampamagara hari abari mu marushanwa barampamagara gira abantu inama nziza tubayobora ahubwo mu mwirimbukiro mita nkubaza iki kibazo yumvaga rero nk'abantu bamwe bari kwiyamamaza bakajya bakina twebwe twari twabifashe nk'imikino ndetse nanjye ndimo bakajya bikinira ati ngiye nagiye kwa Sarongo nawe Sarongo agiye kubatsirika igiye ku ikintu bambwiraga barampamagaye ndumva barenga abantu nka batanu gutyo byanyabyo harimo abakobwa harimo abasore muri bari harimo marushanwa ngo yo gutsindira niki ni imodoka Ni modoka bazengurukaga abantu baba kuri YouTube bakina za comedy ariko hari abandi bampamagaye biri serious wenda bumvise bamvuga nk'abandi duhe nk'urugero kubera intege nke zabo baratsinzwe abandi nyine ruswa zizamo bagura batangira kugura abandi nabo baravuga ati nangiye kwemera nshora amafaranga Sarongo ngiye gushyiramo amafaranga ariko umva bariya amafaranga yanjye atazashya barashya barahiye n'ubundi wabagiriye inama yo kuyashora nawe oya Saro ntabwo uri kuba clear nawe ngo clearing ibintu tubyo narababwiye nti mumbabarire mwishyira amafaranga kutangira kwigura kugura amajwi gukora ibiki tubwi ibyo bintu mubyihorere urayagura urashya wowe ugenda ukoresha imbaraga zawe niba kwibuza amenya aho uguye urumva iyo kwibuza amenya aho uguye ariko nujya gushyiramo amafaranga urababara kabiri wabaye bwa mbere ko watanye umwanya wawe uzenguruka igihugu ushaka amajwi abafana barayaguhaye nawe ugiye gushaka nayo kugura bamwe bashoyemo n'amafaranga yabo aguze n'imodoka urumva neza aguze imodoka amafaranga yo kurya ariko yarafusinze aravuga ati wenda ubwo Sarongo muhaye amafaranga yo kugura maka agafanta kaza ukanywa ubwo nyohereje araza kuntekerezaho kurusha abandi bose hari ibindi bibazo mfite byo kwita wowe niba naguhakaniye kubera uforusa mbabarira gira vuba vuba ahangaha bimeze gutya nagurya ahangaha tugiye gutsindira amarushanwa none rwose none se amafaranga ya konsitasiyo nanga niko ibishyise urimo kumbwira abasore bacu n'inkumi mwese mwampamagaye mufite imbaraga muri mwebwe n'inyatsi murazifite izo nyatsi mufite ya mbere niyo mu mutwe amafaranga yabadashya ugasanga niwe nsista rero amafaranga yabakaka ntuzandenganye ngo nakwimye umuti kuko hari umuti udashoboka ugiye gutuma amena umuceri mukanya usuke hasi gatoya wari uri kumunyereka umukobwa umwe uri kumubwira ati uyu mukobwa uramuzi ati hari n'uwo nagiriye inama ndi kumugana aho hantu Rubavu mugiye mukanya gatoya njyewe ntanakubeshye nabanje kugira ngo ni n'imikino mbwira ati sinema yanyu njyewe mwashakaga ko wenda nzu y'inyama turabizi ko arambwira ati ngwino urebe baje ariko urambwira ati nta mwanya mfite abantu benshi bo kwitaho ariko ati sinema yo mu Rwanda haracyarimo akantu k'akabazo haba hari abo byibuze uwabashije kurokora kuko watubwiye abaje bamwe abantu 20 ntabwo bose ariko babijemo cyangwa bahiye abona ashoboye kugira inama Nidanje iyi modoka nayo yabo mbona irimo parapara ubuse barayifite se barayibahaye nubwo ubona wayitsindiye ahako bazayimuha ntabwo bizapfa koroha ntabwo ndimo kubona neza ahubwo bazambwire bati Sarongo dushyireho imodoka yo kure ese Sarongo ko numva ibintu byakurakaje kandi wari wabonye abakiriya ariko uzi ko nawe ukina uri mu kazi ubonye abakiriya ntabwo abakiriya banjye bari abakinnyi ba comedy ushatse kubaza ko abakina comedy ari bo baje ntago ari bo bonyine ari abakinnyi ba sinema ari abaki ni kuvuga ngo mwese muri inshuti zanjye muri rusange nta n'umuntu utonye kuri jyewe ariko iyo wanze inama zanjye genda arakara ntararakaye ndafite umujinya kuko hari benshi baba bahiye ntago babivuga Hiyo kubera ko mbivuze ubu baraza kumpamagara mwe tsaro narahiye rwose ubwo ndemera. Gasaro TV.
bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze umerere mu mande zose z'isi ndabasuje cyane abari mu Rwanda n'abari mu diaspora turabakunda cyane uko nawe mutwereka urukundo umunsi kundi umunsi twakiriye Dr. Sarongo nakagaruka ni mu rugo nk'ibisanzwe ku cyangwa gikabije kanegera inyuma kugira ngo cameraman aze kuza gufata ibyangwe neza rwose namubangamiye Sarongo tuguhaye ikaze yegereza mikro utubwire Ibyangwe kera twaraga tubikoresha ku mubiri. None ibyangwe ushaka kumurika ni ibi. Uko wambaye kuri uyu munsi. Nicyo cyangwe. Yegereze mikro utubwire neza. Iyi ni byo byangwe muri iyi minsi nizo terme zigizweho. Cyampaye. Ubwo nuko. Utashye ubukwe bwahe? Kubera ko nambaye ikote se. Ubundi akenshi ntabwo twabikumenyereyemo cyane. Twamenyereye yuko dusanga mu rugo wambaye neza ariko noneho atari look nk'iyi ngwi tukubona nakuri uyu munsi. Edi no kuza mu nama no kuza mu kiganiro ntabwo bisaba kuba wambaye nabi ariko ubundi nkunda kuba niyambara indi relax. Yego. Ariko ubu hari inama ngiye kujya mu kanya. Ufite inama. Mfite inama. Ibintu bimwe na bimwe bitandukanye ntagomba kuvugira mu kiganiro. Gusa wumve ko ari inama. Iyo nama kikomeye niba ari ibanga Salo ngatatubwiye hano nziko abakunzi abantu bakomeye ubugomba kuyambara nk'abakomeye ubugomba kwisanisha n'abakomeye ubugomba gusa nabo mikro uraza kumfasha ugiyegeza hejuru kugira ngo videographer tutaza kumuha akazi kenshi ntago yumvikana neza bisaba kuza gutyo uraba umfashije okay wajyanishije n'ingofero rukweto kabisa cameraman ze kurumfatira nako videographer ngo nawe gikunda kwa bitwa cameraman ego abantu bamenyereye ko sawe ngomba kuba yambaye incirane babashango yambare impu bariki ariko ubundi myambaro n'ubundi va mu bintu byacu ambwe ingweja niba ari ingweja imapamba ibintu nk'ibyo yego nyenda rero burya iva mu bintu bya gakondo n'ubundi nta kintu kimwe kitava muri muri gakondo yego banza wica akanyota badusome rwose Dorodora akanyota ni kenshi. Hanyuma nkubaza iki kibazo Sarongo. Wari umeze neza mu buzima busanzwe nta kibazo wari ufite. Nta kibazo. Oya reka mbaze nkubaze kumeze neza. Niba umeze neza biraza kudufasha kumenya uko nyobora iki kiganiro. Ndaho umeze neza nta kibazo mfite. Amen. Yego. Tsuza noneho abantu bawe ntacyo bitwaje. Kintu cy'ambere na mbere mbanje kubasuhuza. Kubasuhurisha nuko mugomba kuba mufite namba yanjye hari benshi mbona muri comment babaza nomero ano umuntu ushinzwe gusoma comment by'abatekerezaho abantu ukavuga bati sarango turashaka nomero akambwira nomero yanjye muyifate ni 0786 1337 37 0786 1337 37 niyo nomero ya Sarongo. Sarongo akorera Nyamata mu Bugesera. Ikibazo benshi baraza kambwira ngo kubera iki Sarongo atanga nimero ye ariko atajya yitaba atanasubiza abantu. Ndayitaba. Ndayitaba ariko n'ubwango ugomba kumenya yuko Sarongo hari amasaha bari mu kazi. Niba wanyandikiye mu gitondo ngo nyandikire saa sita. Niba wanyandikiye saa sita nyandikire saa saba. Kubera ko nkeneye. Nugiye ngo ukabwira ngo Sarongo ntaboneka uzaba wibeshye kuko hari abandi bambona. Niyo mpamvu rero ugomba kushaka ukambona byanze bikunze kubera kubabaye ariko wowe utababaye ntabwo ari ngombwa kwirirwa guhamagara cyangwa ushaka kunesha umutwe cyangwa kwibarisha ntabwo ngo ukeneye ntinteshe umwanya wanjye w'ubusa nomero yanjye rero ndayitanze ushaka guhamagara nomero hari indi nomero y'umukozi ushaka guhamagara akampuza nawe akamenya amasaha yanjye akamenya Sarongo ari mu kazi Sarongo yaza kuboneka aya masaha ni 0786 1337 37 0786 1337 Munana munani kabiyo ni umukozi ni na nomero yanjye nayo inyanditse ho mazina yanjye arwangirwa kuri Sony. Inomero zakubwira ngo urashaka kohereza amafaranga utayihawe ni ino nomero yanjye uzamenye ko bakubeshya. Kuri Facebook narabivuze yuko mfite Facebook imwe yanditseho Dr. Sarongo Original Bugesera. Nusanga original tariho uzamenye ko ugiye kubana. Ugiye kwa pirate. Kuko hari ama account menshi bafunguye ama Facebook abeshya. Abantu benshi amafaranga yanyu yagiye nsanga yariwe n'abantu bamwe naranabafashe barafunze ariko nta kintu bihindura ko amafaranga yamaze kugenda kandi si nkuzi nawe si ntagunzi ntuzavuga ngo amafaranga yawe rero yarariwe kubera ko Sarongo yaciye kuri Facebook iyi ni ukambura ariko cyane cyane WhatsApp zangezo nomero zombi ziriho
mbo muri bantu nshuje rero sandura agasaro na sandura ntabwo babitandukanya ushize abantu bambajije ibibazo byinshi abashoboye kumpamagara bambaza ku bintu bya gakondo bambaza ngo gende mu madini saro ngo ni gute ntatandukana na kwivuzi wawe ni gute nakuvugisha ndi mu idini yamuneka narababwiye ngo nabapasteri nabapadiri n'abanyamadini bose bazi wanje baravuga bansa ubufasha ntago bibiliya itubwira ngo two kwivuza ntago bibiliya itubwira ngo two kwivuza umva ahubwo bibiliya dushaka inzira zo kugira ngo tumere neza ntago wajya mu rusengero ngo wicare usenge uribwa birashoboka se abantu benshi bagiye mu nsengero bararibwa ariko ntago bumvaga ibyo bababwira yagiye ashaka gukira barotitira bakuzanye hari uricaye utahasa uko warumeze kwa muganga wabuze indwara nuko uvuga ngo icyo ukeneye ni kimwe nuko ugira ijwi ry'Imana rikubwira ngo ariko hari ahantu wirengagije hariho hahandi kwa Salongo bakubwira ngo genda wivuze gakondo genda ukemura ikibazo cyawe numara gukemura ikibazo cyawe cy'umubiri kubera kuribwa usubire mu rusengero ushime Imana ibwira uti Imana nakize kandi inzira mwanyoboyemo nayitaga inzira mbi ariko nahaboneye ubufasha nakize nje gushima Imana Imana izakunenga oya Imana izakunenga uvuye hanga ugiye kwa kizungu kwivuza urwaye isukari urwaye malaria urwaye izindi ndwara jya kwa kizungu mavuriro ya kizungu arahari jya sehashika cya Faisal jya Zari Gasi nandi mavuriro atandukanye wi ukora umubiri wawe icyo bita medical check up urebe ko nta ndwara zo umubiri ufite urumva neza nusanga nta ndwara ufite zo mu mubiri kandi umubiri wawe wabaye ujye muri gakondo umenye ko Imana ikubwiye ngo jya muri gakondo ujye kwivuzayo kubera ko umubiri wawe watewe n'amadayimoni kandi agomba kuvurwa watewe n'indwara watewe n'ibitegano watewe n'ibyo bagutongereyeho abandi bantu barambaza ngo ibibazo by'ingo ibiki n'ibiki nawe wahuza ubimbwira mbere ko tutangiye ikiganiro tariko ingo bitiye na gutya ntango vagari na muntu hari ya hirya twaganiraga topic avuga ngo ngabatoya ntimuzashake ngo kubera yuko yabaye victim buriya y'urugo ngo urashaka ngo umugore akagutema ngo umugabo akagutema umva ko bazise abagabo bose batema abagore ntari abagabo beza bariho wa mugani ibyo bintu mwoka byaramwe ingo nyinziza zirahari ntariyo no kurwanje jewe ikintu cya mbere nirinda ni ukubabaza umugore wanje jewe urugo rwanje shitani ni nkeya urugo ni ibyishimo by'umuryango urugo rushingiyeho abana ruriho umuryango ariwe jewe ruriho n'umudamu n'abana abandi n'inshuti n'abavandimwe n'abandi miryango baza badusanga ko dufite urugo rwiza urugo vuba ngo urugo ni urugendwa impamvu urugendwa nuko ruri mu mugore n'umugabo bahuje bashyize hamwe bakundana bakabigaragariza n'abandi bo hanze bakabibona ko urugo rwo rurimo umugisha aho ngo nubavuga ngo uruha rugo rurimo Imana urumva urugo rero rwirwa rucagagurana wowe urasenga umugabo we ntasenga ni umupagani wagize ibyago ariko noneho hariho abandi bantu bafite ingo nziza bari kumwe n'abagabo babo bakunda Imana barwanya ibyaha barwanya imyumvire yo kumva yuko batagombye kubanaho barwana cyangwa bashwana niyo mpamvu nahuye ko nta muntu w'umuyobozi ugiyobora atabanje kuyobora urugo ubwo rero umuntu uvuga ngo abantu bazashake ntabwo wabaho udafite umugore udafite umugore uravunika udafite umugore ubaho nabi uvaho udafite umugore urwara ushobora no kurwara inda n'amavunja kubera yuko umugabo bundi agirwa inama n'umugore no kwitaho n'umugore kimwe cyose ni umugore ubwo rero niba uri umusore ukabugeza imyaka 50 ukabugeza imyaka 60 45 umenya yuko nta gaciro ufite ni gakeya abantu baguha gaciro gakeya kuko ahantu utaha ahantu uba baturanyi bagufata nk'umuntu waho ngaho w'insiribateri aho ngaho wigize insongira aho ngaho ntacyubahiro twaguha cyahise nkabaza tukicara tukaganira iki kuko ngiye ibitekerezo byanjye ibyinshi mbivana ku mudamu mbivana ku byo mbona mbivana ku bantu twicara tukaganira ariko wowe waza kumbwira iki uzukuza kumbwira ngo arisenali ngo mani iyo ngwejo yatsinze ibitego ibi ngibi ngwejo ngo wagapapuro ngo nashaka ipari yo kugira ngo njye nkubite za miliyoni na za miliyari nibyo ngibyo wambwira kubera ko abantu mwirirwana nabo nabo ngabo nta bitekerezo bindi by'iterambere ufite ntago uzi uburyo watera imbere abandi mwabyise ngo ni inyatsi inyatsi ya mbere rero ugeze muri iyo myaka ugomba gushaka umugore reka ngi nsasire abantu bagize ibyago byo kudashaka abantu bagize ibyago byo kudashaka n'abandi bagize ibyago byo gusenya ingo kandi muri abarokore musenga
yabone yagusaba kudafite ibikorwa kwa gukoze iki wagukoze wagupfuye gusaba kudafite ibikorwa ni kwa kundi ubaho ariko ibikorwa bitakureba ukavuga ngo Imana irabikemuye buri kimwe cyose ubu ngo Imana yagukemuye cyo kurya igibazo cyo kujya ku kazi eh shoboka ugomba gukora you have to work uko ntajya ku kazi ngo ukore uzaferinga niyo mpamvu abantu bamwe na bamwe rero usanga barirwa bari mu marira baraferinze badafite epfo na ruguru barahungaho gusya kubera yuko bamaze kwirengagiza ibintu bimwe na bimwe byabafasha muri ubu buzima sandra ruvuga ngo ibintu byinshi tumaze muri no mirimo twabonye ibintu byinshi twabonye abantu benshi bakira twabonye abantu benshi bashima imana kubera ko babonye ibisubizo twabonye n'abandi benshi batabonye ibisubizo bashakiye ibisubizo mu madini barayubura bashakiye ibisubizo mu bapfumu barabibura bashakiye ibisubizo ahantu hose barabibura ariko ahandi hose ushakira ibisubizo ariho ahantu hamwe ariho ahantu harenze igihumbi utari wagera urumva kuko abagandi bacu mugandi ngo asiko buramutasa mukono nino tugiye kurangira nimba nihaye itanu ugiye kurangira ariko mbabarire ngiye gusoza no kuvuga ngo rero abo bantu bose babuze ibisubizo ntago bavuze ku bisubizo bidahari kubira ko haraho utaragishakira ngo ukibone cyangwa ngo ukibure ntago uragerageza no kwa sarungu ndashimira abantu bose bamaze gufasha iby'amadini hasi bakamenya yuko amadini ntacyo byatumarira twese turi umuyoboro umwe wo kujya dushaka igisubizo cy'abantu bakora bagira imibereho myiza hari abagabo benshi bararabarira mu nzu zanyu babuze uko babigenza kubera yuko nabo aribaza impamvu amafaranga yayirwa agenda n'uburyo yapfusha ubusa akaba afite miliyoni ijana miliyoni magana abiri ariko zigashira akaba afite miliyoni icumi afite ibihumbi ijana mufuka kumva bitagomba kuraramo harimo ikintu kiyatwara urugo rwanyu rwaratewe kandi ntabwo uzabisengera ngo bikire kubera ko umurozi wabiroze afite aho yabizirikiye kandi kubizitura byanze bikunze uwabikoze yakoresheje gakondo ntabwo bizakurwaho rero n'amasengesho adafite ibikorwa ngiye gusenga kugira ngo mpinge neze ngiye gusenga kugira ngo norore ngwize ntunge urumva ni ukuvuga ngo rero niba ngiye gusengera ibyo byifuzo ngiye gusengera akazi kanjye ngiye gusengera umugore wanjye ariko umugore wanjye maze tujye n'inama y'uburyo tugomba kubabona mu rugo ibyo byose nimara kubisengera mbishyire imana nshyire mu bikorwa ngiye guhinga norore ngiye mu iduka ryanjye ncuruza ntabwo ndi buryame ntabwo amafaranga ari bunyizanire ibyo nibyo bita rero gusenga gufite ibikorwa gusenga kujyana n'imirimo ntabwo wasenga gusa udafite imirimo udafite ibikorwa ngo ubeho aho byabaye nibyo bindi rero bakubwira ngo senga imana iragusubiza gusa utivuje uzapfa senga iyo diyabete yawe urwaye isukari yawe izakira ntabwo bazakubeshya byanze bikunze uzajya gushaka imiti you have to use medicine traditional medicine nayo irakenewe murankurikira neza traditional medicine mwirengagije nayo irakenewe ni ukuvuga ngo rero hari ibibazo bagiye bambaza abantu bitandukanye bavuga bati ese sarongo ko ibyo byose utubwira tubiha tubibona ese biravurwa bigakira ibintu byose ahari ubuvuzi ahari indwara hari n'iki hari n'ubuvuzi murambivuga nkababwira nti abantu benshi hanze aha ngaha baragambanira ugasanga umukoresha wawe mu kazi ntabwo akigukunda kubera yuko hari undi wagiye kugiriyeyo kandi urakora cyane uravunika ariko agakunda cya kimanajya kirwa cyicaye agakunda wa undi uri inyuma yawe wowe uvunika cyane ugasanga nta cyubahiro baguhaye wowe uvunika cyane nta cyubahiro baguhaye uritanga mu kazi ukakarwanira ugafata n'amafaranga ukagashoramo kugira ngo gatere imbere bose agukunda ariko reka da arakunda udakora akazi kubera yuko bose bamaze kumutwara ibitekerezo byaragiye baramwikundishije wowe uravunikira ubusa urakwirukana ejo ushaka kandi bose yemera hombe ariko wowe ntabwo azakwicuza kubera yuko bamaze kumukwangisha banyumva neza ni ukuvuga ngo rero mugomba kumenya ko ibyo bintu bihari uri umukobwa mwiza ufite igikundiro cyose wirinze abagabo winze kwandagara ugeze mu myaka 35 utangira gucika intege nta muntu ukwitayeho nta muntu ukuvugisha n'abakuvugishije umwe araza agacaho undi agacaho undi agacaho kandi warasenze wagiye mu madini yose warayazengurutse wagiye mu basilamu ujya mu badivu ujya mu barokora ahantu hose urazenguruka
ariko byagusabye byagusabaga kugoma hari ijwi rikubwira ngo hari ikindi kintu tarakora cyo kujya kwivuza kera abana bavuka baravukaga bakabanyeneka mu ibase y'imiti ariko cyitaga icyogo cyogero cy'abakobwa abasore hari icyogo cy'abasore bagomba kugira kugira ngo ukuru ufite umugisha hari abantu batabaho baroga batangira rogesha kubera yuko umugisha barawufite kubera yuko umugisha barawuvukanye babikorewe n'ababyeyi babo byo barabirangije abo ngabo ntago bakeneye sarongo ntanubwo bakeneye umuvuzi gakondo ntanubwo bakeneye amasengesho muzababona babaho badasenga mikro muzabona babaho badasenga muzabona babaho batajya mu madini nta mwanya bafite ariko bafite umugisha wose aho ngabo se babakoze iki imana irabanga se ni shitani bakoresha se niwe muvuga ngo bagikuzimu kubera yuko bari baravuwe kubera ko niba afite umwana wanjye ndamuvuza urumva Sandra afite umwanya wanjye ndamuvuza mu buryo bwose indwara ntabwo akeneye kuzimenya niba zibaho kubera yuko narwara ndamuvuza kuvuga ngo rero abata ababayeho nabi ntabwo mwabonye babavuza gakondo babavuje kizungu ariko gakondo isigaraho mwabuze ubavuza kuko benshi ntabwo umuntu abizi bamwe muri urubyiruko abandi bantu bakuze nibo babizi kuko gakondo iragenda icika bitewe nuko amadini nayo yaje yirwanya yirwanya yimenya inda apfobya ubuvuzi gakondo ngira ngo rero tugiye gukomeza ibintu ni byinshi cyane twavuga kuri ibi ngibi ariko giye mbabazwa n'abantu bapfobya ubu buvuzi twebwe tuza abantu benshi bari bagiye gupfa giye wenza abantu babarokore bari bagiye bari barwaye mu nsengero bakubisaza biri bakabaza nti wanje nkabavura bagakira bamwe banga gutanga ubuhamya n'ubu barabimbwira hari nabo mujya musanga wanje akakubwira ati genda umurokore ntabwo nshaka gutanga ubuhamya kugira ngo idini batanca hari n'umurokore navuye cyagiye waruhari ubu ngubu uzi ukuntu asa wa mudamu wa mudamu navuye uri mu rugo wagendaga gutya amaguru ameza atya yarakize aje iwanjye ndamubwira ngo ashime ajye kuri mikoro arabyanga arambwira ati mbabarira mu idini baranciye iminsi 15 ubu bamaze kumbabarira urumva yabaye inzobe umubiri we wahandi wari ibinogo n'ibiki byose yaratuhaguritse yarakize ariko noneho icyo agahinda afite nuko adashobora kuza gushima ku mugaragaro kubera idini ngo yagiye abapasiteri baramuca bavuga tugwa agiye kwa sarungu aravuga ati buri munsi azana abantu iwanjye buri muntu wese abona urwaye amuhereza kwa sarungu ntabwo amutwara mu idini rye kuko idini arabizi ko ryasigaye ari adresse idini na adresse twese tubabamo kubera adresse kugira ngo tugire aho tubarizwa ndushaka kugira ngo tujye gukora ubukwe tuzagira abantu bakora iki badusezeranyirizayo nupfa uzabona abakuzika baguherekeze abazungu nuko babikuryoroye babikoze ariko nabyo ni byiza tugomba kugira adresse mu nsengero twijya nawe tubarizwa ni ibintu byiza cyane ariko ntibitubangamire ngo bitubuze kwivuza tuze kwivuza inyatsi dufite abasore hariya hakurya hirya no hino ku isi birirwa banywa amatabi barirwa banywa amayoga ababyeyi babo barasenze byagenze gute ko mwabasengeye ntibakire bararwaye they are sick niyo mpamvu mugomba kubavuza nimushaka niba bavuze kwa sarungu ariko mushaka umuvuzi wabavurira Sandra sawa urakoze cyane iminota 8 nibitarenga 8 ubwo ndengeje ingahe ariko nta kibazo biba ari byiza burya no kwigisha abantu hanyuma saru dukomeze mu minsi yashize nibwo twaje Nyamata utumaye n'ikibazo numva abantu bose bari mu izina sarungu ndese nabiyamamazaga muri bamwe babakinnyi ati sarungo yamaye reka nkoresheje terme yakoreshaga ati umupfumu sarungo yampaye uburozi abantu bose ugasanga ati sarungo wacu ubundi tubwireho gatoya ubundi hari umukinnyi wa mugani waba warakwegereye mukaba mwaganira muri ubwo buryo kuko numvaga abantu bose ati sarungo ariko twebwe tukabifata nyine nk'imikino nka blague wabifashe gute jyewe cya mbere ntabwo ntanga uburozi uburozi ubwo abantu bashobora kumva kutanga uburozi bwo kunywa cyangwa bwo kugira gute ni ukuvuga ngo ahubwo ni imiti muri rusange nawe byakugezeho byangezeho barampamagaye bamwe na bamwe mu bakinnyi hari abakinnyi b'umupira barampamagara hari abaririmbyi barampamagara hari abari mu marushanwa barampamagara ubwo rero mba nahamagawe n'abantu benshi sinzi ubwo rero bakubwiye niba ari abahe bakubwiye hari n'abamupira baguhamagara se benshi harimo n'abakina hanze y'igihugu kina mu makipe muri afurika
subwo nje hari n'ikintu uhise utuma nkubaza ikibazo kimwe burundi buri abintu byo muri football bibaho hawe ndetse ufite na equipe ndabyibutse bisi bitagatwiko ugonda makeya ubundi umuti wa mbere ntago ari kuvuga ngo umuhaye umuti umuntu ngo agende ngo asha abone intsinzi ugomba gukoresha imbaraga zawe energy ugomba gukoresha imbaraga zi muri wowe ubavu tuyuzi wa energy wizini yu ntago ari ugukoresha imbaraga za traditional medicine cyangwa se z'ubuvuzi gakondo imbaraga z'ubuvuzi gakondo cyo zigufasha nuko kurinda barozi kuko bo barahari biro bakuroga ukabona imbaraga za energy zigacika mu kibuga ukajya ugatangira ugacibwamo ugeze mu kibuga abakinyi barabizi benshi bakina mu mikino itandukanye imbaraga zikabura hanyuma wowe ntumenye uko byagenze kumbe wamaze kurogwa n'abakinyi bagenzwa nubwo ngo y'ikintu nkurinda nuko kurinda narabwiye abantu benshi mbwira barokore mbwira ba gatolika mbwira ba divanisti mbwira abantu bo madini yose narimo nabo bakinyi bose bakomeye maho ndababwira ni ibintu nk'ibi ngibi nyaboneka muzabyitondere kuko ibi bintu jyewe nkurinda ikintu kigutuma kibuza umugisha wawe gucamo niba mfite imbaraga nabyutse neza ntagira mu kibuga nkacika intege hari kibiteye uzasanga abakinnyi bafite impigi bambara masogisi ari ibintu bashyiramo bakambara ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo wowe uyakugezeho ucika intege imbaraga z'umubiri zikaba wiki ukagira weaknesses zitumye zivuye ku barozi so ni ukuvuga ngo ibyo bintu rugomba kubyirinda niyo mpamvu mvuga nti niba ushaka kubaho neza muri nosi ugomba kubaho utarogwa ukabaho utaroga utanarogesha icyo bisobanuye gutsirika umubiri wawe ugatsirika urwawe ugatsirika buri kimwe cyose kijyanye n'icyawe inka yawe amatungo yawe umuntu aze gukuroga byose bikamupfira ubusa icyo gihe ntabwo uzajya mu barozi ntuzakenera n'amasengesho menshi kubera ko Imana yose yaduhaye ubushobozi bwo kubaho ku isi tukikorera tukabaho ntabwo ari ukuyikorera kuyikorera gukorera Imana ni ukugirira abantu neza ni ukubafasha no kubagira inama nzima no kubaha ibyabayoboka ariko muri kino gihe aho kugira tugira abantu inama nziza tubayobora ahubwo mu irimbukiro mpita nkubaza iki kibazo iyo wumvaga rero nk'abantu bamwe bari kwiyamamaza bakajya bakina twebwe twabifashe nk'imikino ndetse nanjye ndimo bakajya bikinira ati njye nagiye kwa Sarongo Sarongo agiye kubatsirika igiye ku ikintu bambwiraga barampamagaye ndumva barenga nk'abantu nka batanu gutyo byanya byose harimo abakobwa harimo abasore muri bari harimo marushanwa ngo yo gutsindira n'iki n'imodoka Ni modoka bazengurukaga abantu bakuri YouTube bakina za comedy ibintu nk'ibyo ubwo rero kumpamagara kwabo nkagira ngo wenda bamwe barakina ariko kuri telefone se cyangwa cyagiye kuri stage kuri telefone kuri telefone ubwo ngo koko nibyo kumuntu yajyaga ari akibaza ati Sarongo ariko njyewe nukuri nabifashe nk'imikino ntabwo nabifashe nk'aho hari ariko bindi bamwe byari serious wenda nababikubwiye wenda ntabwo ari bo banabikoze ariko hari abandi bampamagaye biri serious wenda bumvise bavuga nk'abandi duhe nk'urugero ntabwo ari ngombwa kuvuga amazina yabo uriya umuntu nkanjye umuganga agomba kugira ibanga ry'akazi ntabwo wajya kwa muganga ngo n'ubusanga urwaye sida ngo usohoke uve ngo ariko ngo ubwire abantu bari muri sida ariko nsanze ndwaye sida bibaho se icyo kibazo rero ntongeye gukibaza kiyorere oya tubwireho nk'umwe byibuze oya ntibishoboka kubera iki njyewe abantu ndabazi n'ibanga ryanjye mbavuze gutya ubwo abantu batajya kubasonga mpa nk'urugero nka babiri bagwamagaye icyo bakubwiraga cyangwa se icyo bagusabaga icyo bansabaga ni ukubaha imbaraga zo kugira ngo batsinde batware iriya modoka bamwe bashoye most of them bashoyemo n'amafaranga abenshi muri bo bashoyemo n'amafaranga kugira ngo babasore gutsindira iriya modoka ubwo rero kandi amafaranga bashoyemo yari kubafasha no mu bindi ariko benshi nababwiye nti murabizi bino bintu rero wowe abantu baragukunda genda ukoresha imbaraga zawe wigaragaze hariya urati we Sarongo ati birimo ruswa birimo ibiki ntsinde umpe insinzi ituma ntsinda mboniriya modoka ndababwira nti muba amafaranga ni mureke kuyakoresha n'uyakoresha ugashya nkaguhana iyo miti ushaka kugira ngo utsinde abandi ndabanyuranyije n'amahame y'irushanwa kandi muri benshi mukora kugira ngo mushobore kubona ibyo mushaka mwese muri hariya murashaka kubona imodoka ushaka kubona ubutunzi
abantu babakunda bazabaha amanota ushatse bishatse kuva se ko nahata bu buruzi buri ya saru iki bishatse kuva ko nahata bu buruzi ko tuzi ko mu Rwanda dufite abantu abakinyi ba filime bari ku rwego navuga bageze ku rwego rushimishije aka baraciriritsa ahubwo baraciriritse rwose rwego rushimishije se nuru haraho bataragera abo batari barenga imyumvire y'imwe na bimwe byo kuvuga ngo ugenge kubanza nsenga imana ngo ize kumfasha muri iki ngiki ubushobozi bwawe already wamaze kubupfobya imbaraga zawe warufite wazipfobije abantu turagukunda nawe ugiye gushaka ibindi ku ruhande uje gushaka guhamagara saro ngo mpumuti wo gutsinda kandi ufite insinzi uyifite mu ntoki zawe byose kuyo utabikoze mbere ubwo nguze nkurinda bagiye abarozi baba bari muri mwebwe baba barimo bafite ibyo bambariyeho abo ngabo nibo ngomba kurinda kugira ngo impano yawe n'umugisha wawe biyoboke niba ari imodoka ugomba kuyitsindira ukoresha za mbaraga zawe uvuge neza abantu bakumve usetse abantu bishime baguha amanota n'imodoka uyitsindire urumva numvise baba ngo byagiye no mu nzego ngo byatabutse byahindutse kubera ko bamwe na bamwe kubera intege nke zabo baratsinzwe abandi nyine ruswa zizamo bagura batangira kugura abandi nabo bavuga ati nangiye kwemera ashora amafaranga asara ngo ngiye gushyiramo amafaranga ariko umva bari amafaranga yanjye atazashya barashya barahiye n'ubundi wabagiriye inama yo kuyashora nawe oya saru ntabwo uri kuba clear nawe ngo clearing ibintu tubyo narababwiye nti mumbabarire mwishyiramo amafaranga kutangira kwigura kugura amajwi gukora ibiki ndabwi ibyo bintu mubyihorere urayagura urashya wowe ugenda ukoresha imbaraga zawe niba kwibuzamenya aho uguye urumva iyo kwibuzamenya aho uguye ariko nujya gushyiramo amafaranga urababara kabiri wabaye bwa mbere ko watanga umwanya wawe uzenguruka igihugu ushaka amajwi abafana barayaguhaye nawe ugiye gushaka nayo kugura bamwe bashoyemo n'amafaranga yabo aguze n'imodoka urumva neza aguze imodoka ugafata miliyoni eshanu ugafata miliyoni eshatu ukazitanga harimo ivatiri nziza uhera ku gatoya banza ugure na moto muri amafaranga yawe mbere kuko wumva ko ushaka gutsindira ibyo utakoreye cyane imyaka umaze utwo dufaranga wadushyize ku akawunti ugiye kugura amajwi kugira ngo utsindire iriya modoka wowe ntihagaze agaciro ka miliyoni icumi cyangwa cumi n'eshanu ushoyemo eshanu cyangwa enye aho ngaho uri gukuramo moto nziza ikajya mu muhanda ikakorera amafaranga ikongera ku mafaranga yawe wakoreraga kose ushatse kuvuga ngo mwumbwire tugire inama mbere yuko ushaka umuti ubanza mbwire nkugire inama y'uburyo wakoramo ibintu bamwe narabiyemye bamwe bari serious hari n'uwaciye ku mukozi wanjye amwohereza amafaranga ati ngo barasanzwe ndabizi arabishoboye muguriye agafanta ni nka ruswa nabwo mpaye mubwire rwose njyewe nitwakanaka gutya na gutya andwaneho umukozi akambwira ati dore amafaranga bayohereje nyamuneka mufashe mu irushanwa mbwira nti oya yayihore ndayanywa amagafanta ariko ukayarya ntumufashe gusa urumva ngo utarabaye muhemu saru ntago mvuze ngo ubikore ariko nanone nisubiza amafaranga y'umuntu none se yo nari yamusabye nari nayasabye cyane nari nabuze amafaranga yo kurya ariko yarafusinze aravuga ati wenda ubwo msaru ngo muhaye amafaranga yo kugura maka agafanta kaza ukanywa ubwo nyohereje araza kuntekerezaho kurusha abandi bose hari ibindi bibazo mfite byo kwita wowe niba naguhakaniye kubera uforusa icyo ntashoboye gukora naguhakaniye naguhakaniye ntago ndi bukubwire ngo kora iki ngiki ntari bugukorere kuko icyo mpamvu hari impamvu ntari bugikore kubera ko ntago gishoboka ukeneye umuti iki umuti ukeneye ni uwo urawuzi banza uzunye umbwire neza nkubwire ni umuti ukeneye dore nguyu nkurikije uko nagusuzumye nakubonye ariko uri mu rusaku ugiye ku ruhande rusa rungu mbabarira gira vuba vuba ahangaha bimeze gutya na gutya ahangaha tugiye gutsindira amarushanwa none se amafaranga ya konsitasiyo nangaha ibishyi urimo kumbwira konsitasiyo nange ni konsitasiyo nari mu bicumi konsitasiyo ngiye kuyikorereza ntiwe yabyihorere byihorere banza ubyihorere weya mbabare saru ubwo ngubwo yambura kuri telefone yanjye we namgiye mu bindi agahamagara iyindi yamfatisha umukozi akamubwira ati amafaranga saru mwa twavuganye ariko mubwire gwamfashe mana agashyiraho 30 washyizeho 40 nyuma nkabona mesaje byari nagusabye ntago urabinkorera kandi dore rwose amarushanwa yakomeye ibintu byakomeye tugeze mu ma stage ya nyuma so ubwo rero abasore bacu n'inkumi mwese mwampamagaye mufite imbaraga muri mwebwe n'inyatsi murazifite izo nyatsi mufite ya mbere niyo mu mutwe mindset imitwe yanyu setinze nabi murashaka gukorera byinshi birenze ibyo murashaka kurya byinshi birenze ibyo mwakoreye nibyo mwakoreye murabihombye utangiye kugura amajwi hari n'abandi bari mu yindi mikino za tombora akajya ngo niba ikintu kiri butomborwe ngo reka kiri amafaranga menshi ugasanga ushoye miliyoni zirenze 15 20 ushaka kugira ngo ugere wenda kuri miliyoni 100
ya mafaranga yawe yari igishoro imana yari guha igishoro uyabonye mu myaka 20 ntago yavukanye amafaranga urangije uraya twitse kwera kushaka kubona menshi kurushaho yewe rero nanga ibintu nk'ibyo nanga ubuhemu nanga umuntu we mu kirundi niyo mpamvu ngomba kukuha inama yatuma amafaranga yawe adashya ugasanga niwe insista rero amafaranga yawe akaka ntuzandenganye ngo nakwimye umuti kuko hari umuti udashoboka ugiye gutuma amena umuceri mukanya usuke hasi gatoya uri kumunyereka umukobwa umwe uri kumubwira ati uyu mukobwa uramuzi ati hari nuwo nagiriye inama ndi kumugana aho hantu rubavu mugiye ati uramenye uramenye kuko ushobora no kuza gusambana ati nyuma natunguwe nuko yamamagaye ambwira ibintu bisa n'ibihura nibyo namubwiye ibyo bintu nibyo yataze umubiri yatanze ruswa igaze nyinshi yatanzwe ruswa y'umubiri kugira ngo ashobore kubona amajwi urabiza abakobwa ukuntu bigira gutya kabazi ko afite ikimero cyiza kandi hari abandi nk'icumi nawe none bakurenze ukavuga uti giye ubwo ushobora kuba kugenda nkegera hariya ku bantu bashinzwe irushanwa abashinzwe irushanwa mwagiye mwumva kenshi bajya bagwa mu bishuko nk'ibyo ngibyo hano rero bitaba hanyuma atanze umubiri bigenda bite yaratsinze yaraferinze ntabwo yabonye yayibonye ngubwo yenda yungutse kuryoherwa nawe yashakaga imodoka hasi njye hari ikintu ntumva saro ubwo rero twahita tuvuga ko naho umutwe harimo amaburo afunze birasaba gufungura manati amwe twahita tuvuga ko naho amaruzi ataba rero mbese baramuruze nimba oya nimba umuntu yashaka umuti twavuga ko nta hantu bataba njyewe ntago nari nzi ko sinema yacu ibyo bintu bibamo mu kanya gatoya njyewe nta nakubeshye nabanje kugira ngo ni n'imikino mbwira ati sinema yanyu njyewe mwashakaga ko wenda nzu y'inyamata turabizi ko arambwira ati ngwino urebe baje ariko urambwira ati nta mwanya mfite abantu benshi bo kwitaho ariko ati sinema yo mu Rwanda haracyarimo akantu k'akabazo haba hari abo byibuze uwabashije kurokora kuko watubwiye abaje bamwe abantu 20 ntabwo bose ariko babijemo cyangwa bahiye abona ashoboye kugira inama bararokotse basevinze amafaranga yabo hari n'abatarabyumvise n'ababyumvise hari ababyumvise kandi ndashima ko aribo benshi bamwe bagiye babwira na bagenzi babo inama mbahaye n'abandi bakazumva batanampamagaye kuvuga ngo rero bino bintu bari barimo sinema yacu nayo imaze kurwaye irarwaye kandi yari ni umurongo mwiza ubu rero mu gihe kiri imbere uzasanga n'ubundi ya sinema yacu isubiye inyuma kandi bitari ngombwa kubera ko gutekereza imbaraga mbere yo kubanza kwipfobyamo izawe izo ufite bwa mbere nizo mbaraga zigomba kugeza ku ntsinzi hanyuma ibindi by'imiti n'amasengesho bikaza bikurikiyeho ko inama bwa mbere y'ukuntu ugiye gukoresha ikintu niba muganga aguhaye umuti arabwira ngo urawunywa mu gitondo unywe saa sita na nimugoroba nuza kunywa nimugoroba saa sita wawibagiwe wa muti wose urapfuye ubusa niyo mpamvu inama ya muganga ariyo muti wakoze iki wa mbere mwese murabizi murabizi se ni danje iyi modoka nayo yabo mbona irimo parapara ubuse barayifite se barayibahaye n'uwo wayitsindiye ahubwo bazayimuha ntabwo bizapfa koroha ntabwo ndimo kubona neza ahubwo bazambwire bati sara ngo dushyireho imodoka y'ukuri wayisheta nyishyireho none se sori barashaka imodoka shyireho bice mu mucyo kuko njyewe ntabwo nta bintu bizazamo amanyanga simbikunda ubuze nashyiraho imodoka idahari niba imodoka umuntu yayitsindiye uwo munsi agomba kuyitahana kuko igomba kuba iri hari iriho n'amashashi ku buryo umunsi wa nyuma tugomba kuyikura rusi iri he aricyo kintu mpita nkubaza kuri iki kibazo aricyo benshi bagarutseho ati kuri veni aho habereye igikorwa ati ibyo yagombaga kuba ihari rusi iri hari kudukenera ku mutwe buse iyo ikintu umuntu yari afite ihamu yari afite inyota yacyo ntakibone ku gihe yaba gitsindiye mukuru yaba gitsindiye mu binyoma ibyo nubageze n'ubwenge bwe yakoresheje akora inzira zose zishoboka abaca ku mutwe ayikandagiraho mbese ko atayiboneye ku gihe
ahubwo ubu ngubu tseraraza kubyinjiramo yego tsiye bari barabyinjiramo eh ha niki unenga muri rushanwa rero saru muri rushanwa ryabaye cyo nenga rushanwa ndetse shawara nabikurikiranye noneho ubundi ntabwo gupfa kubona umwanya nabikurikiranye kubera aba basore bampamagaraga baririmo benshi bankunda ntabwo mbabwiye ngo munyange wowe wampamagaye sinkufashe nuko nabonaga bitazashoboka nubwo inama nakugiriye zaragufashije izo utumvise ugashya ntuvuge ngo nari kuguha umuti wo kurinda gutwika amafaranga yawe kandi wowe arimo kukurya ushaka kuyakura mu mufuka kugira ngo agende urahora kurira aho ageze hano wayakuyeyo kare ntindangiza nkubuze kuyatanga uza kunyumvira wari kuyasubizamo ukabanza ukayihorera ukabwite kandi aho bigana inama nabagira rero mubanze mwigirire icyizere mwebwe mujya mu rushanwa ubanze urigenzure usesengure umenye ko irishonjwa riri serious yego muri kuri cyane umenye ngo irushanwa nzarivanamo iki utanze amatike yawe aho bakubwiye ku mugitondo urabyutse uri ugujije na mama wawe ugujije abavandimwe mpa amafaranga ngiye gukira twakize uwo muvuduko ufite wabugabanyije gabanya umuvuduko ugenda gake akarero gake na feri uzagera aho ujya ariko wishaka kugira ngo utange umuyaga imbere ubu ngubu sesaro nk'inama wagira umwana ushobora ruswa ibanga guhenshi ugasanga umuntu wa mugani yemerewe ibintu na hantu henshi ntago ndi kubivugira amaha ugasanga agiye mu kazi runaka benshi giye tujya tuganira ati nagiye mu kazi aha naha ariko hari ibyo nasabwe kugira ngo mbye muri ako kazi hari abambwiye ati narabikoze abandi ati sinabikoze abantu bashobora kwaka ruswa y'igitsina mu kazi cyangwa se mu kintu runaka ubafata gute ngiye bwa bundi karemano kugutekereza gutekereza mbere yuko ukora no kuvuga ngo inama nabaha nuko bava babanza kwitekerezaho mbere bakabanza gutekereza icyo bagiye gukora ikintu giye kwinjiramo kirimo inyungu ngiye kwinjiramo kirimo umuhe musaruro ikintu ngiye gushoramo niba ngiye guhinga ahangaha isaha ahantu imvura irahagwa isaha ahantu harera imifumbire ese iri duka ngiye kujyamo ikaba rivuyemo abantu batanu jyewe nzanyize imbaraga zituma nzacuruza kuri aka gasozi bambwiye ko rimaze gukodeshwa n'abantu batandatu barindwi jyewe nzanyize imbaraga yesu uzanye imbaraga z'umufuka kandi nabo nizo bazanye bashyiramo ibintu baruzuza ariko byarahiye wenda iryo duka ryarahumanyijwe we kuki ugiye nawe gushya ureba banza urihumanure cyangwa umenye impamvu abantu cumi bavuyemo batageze niyo mpamvu rero iki kintu cyose ugiye kujyamo ubanza kugira amakenga icyo kintu ukabanza ukamenya umusozi runaka meze gutya icyo ngiye gukora cyose kizagenda neza none ubu kumenya umuceri urumva batari bo kwange banyanga arungaburira muri bo ese sano ko numva ibintu byakurakaje kandi wari wabonye abakiriya ariko uzi ko nawe ukina uri mu kazi ubonye abakiriya ntabwo abakiriya banjye wari abakinnyi ba comedy ushatse kubaza ko abakina comedy ari bo baje ntago aribo bonyine ari abakinnyi ba sinema ari abaki ni ukuvuga ngo mwese muri inshuti zanjye muri rusange nta n'umuntu utonnye kuri jyewe ariko iyo wanze inama zanjye genda arakara ntararakaye ndafite umujinya kuko hari benshi baba bahiye ntabwo babivuga ariko kubera ko mbivuzeho baraza kumpamagara mbwe tsaro narahiye rwose ubwo ndemera ntuze kumpamagara umwe ngo ni nkuremere ngo warahiye ntabwo ari jye wagutwitse ubwo wohereje itura akambwira ati saro ngo mfasha gutya na gutya singufashe uzambwire uze ahubwo nakubikiye neza ngenda yafite uzaze nkaguhe uko ukeneye kurya uranashonje bayamusubiza se saro byanyabyo aze kundeba ariko uwo muntu uze kumubwira nze kumubwira aze kundeba nze kumwegera amubwira ati amafaranga wohereje kwa saro ngo uza akanyereka message neza nkayibona ko yayohereje yari muri izo gahunda atabanje kungisha inama gaca ku mukozi agomba kuyabona kubera ko ubu barababaye umusore rero umuhana ajyayo umuhana agaruka ntabwo umuhana agenda numva umugani w'ababyeyi umubyeyi arahubwira ngo umusore umuhana agaruka avayo kubera ko aba yamaze kugenda akagonga ubu wagonze rero aba akeneye kugaruka kugira ngo umwakire ukamugaburira wambwira uti noneho umwana wanjye ngaho umva inama nakugiriye bwa mbere ngaho noneho uca muri iyi nzira icyo gihe noneho subira mu murongo bikagenda neza rizubara ntubaze ikibazo cya nyuma mita nkubaza iki kibazo nka sarongo
mu bunararibonye uri umuntu ukurikira sinema yacu mu kuba uhura n'ingeri zose ari nkawe ku giti cyawe muri iri rushanwa ryose ni hande wari kuvuga ngo uyu muntu ni ukwiye iyi modoka yego ayitwaye nawe njyewe nemera ko ayikwiye kuko ni best actress kabisa akina neza arazwi arakunzwe nkawe sarongo ubona atari ibyo nkawe ku giti cyawe jewe nk'umuntu navuga se ni benshi ariko reka ye nk'umuntu njya mbona nabana banje bakunda no witwa bamenya uyo wigenda kumaraga mutima y'abana bawe iyo ngendeye kujya abana banje bakora ibyo nkunda bamenya rwose ubugari wowe bari kwiha bamenya yarahiye nari kuyimuhereza ariko yarahiye ariko nawe se yakujeho yarahiye ajyo wibimbaza ntabyo nzi aya bamenya naga ibyo ngibyo ajya bijyamo nubwo yabijyamo ntacyo bitwaye ahubwo ibibazo bigiyemo gute ibibazo giyemo gute nicyo nahoze mvuga urumva ha ntago byoroshye Gasaro TV.